Гару ваву вапи. Оно. Динок крука. Гучека. Кова. Багушреми чоби танго. Нивангари карию кумве. Сизу кун вадя бавуган го карию кумве. Э? Ну бурос. Конди курья нарука. Ни курка монда вапи. Гору бавуго на гору рукоро. Гому гайти кага помаде. Арито камфашиж. Арико. Ни курка. Монда ни курива мон. Yes, bakunze ba Kigali Magazine rero uyu munsi wanone ngira ngo murabona ko kuri kamera dufite yakamwana hano hantu ari rwose araryamye ararembye ameze nabi niyo mpamvu twongeye kuba twamusura ahantu arembeye yakamwana sinzi ngo uburwayi arwaye n'uburwayi bwoko ki arimo abantu benshi batangiye gukeka ko ashobora kuba ari amarozi nawe sinzi niba wenda ukuntu ari kubyumva kuko ari gukorora cyane ari kuribwa imbavu ndetse ndagira aratamira n'ikintu ashyize mu nda karibwa mu nda wenda nawe ubwo ari buze kuza kubitwibwira kugira ngo tubashe kumenya ibyo uko bimeze yakayimeze bite show up rwaro bavu wapi none ndi no kuruka gukeka ko babankiriyemo akantu rwose bagushyiremo icyo bita ngo nibangari karyu kumve sinzi ukuntu bajya bavuga ngo karyu kumve eh ni uburozi ko ndi kurya nkaruka ndi kuruka mu nda wapi rwaro bavugo wenda rwaro rukororwa mu gaki kaga pomade arito kamfashije ariko ndi kuruka Munda ni kuriwa munda. Tavo muno da shosangaro muno ugushaka kugufasha cyangwa se nawe yanakubuze kubera ko mu byukuri ngira ngo jyewe naje nkigera ku muryango w'ahantu uherereye nkigera ku muryango w'ahantu uherereye ikintu cyane kirijwe cyane inkorora iteye ubwoba afite inkorora rwose arakorora kumva ko biteye ubwoba ukibaza se umusore wacu bimeze bite ibimeze bite bimeze bite se abantu bakibaza ati se yaba yararogiye mu mayoga yaba byaragenze gute mu by'ukuri ntabwo tuzi ikibazo afite ntitunazi ngo ubwire ngo peace peace bonne ntunazi ibibazo afite ntituzi ngo bimeze bite kibaza ku burwayi bwawe ukuntu wiyumva uri kuvuga ati meze nabi ngiye nandi wo ndavuga ati ninjiraga ku muninjiye ku muryango nsanganirwa n'inkuru riteye ubwoba Kuko uri gukorora byatangiye ryari se ubwo burwayi urakeka kuba wararozwe wararugiwe mu mayoga byaragenze gute kuko ndabizi wikundira gacupa pe yewe bimaze iminsi ibiri ariko kugira ngo wenda ni ikibazo cy'uru rubavu bagubise ariko uburyo ndi kuruka kubona ari ibindi kabisa ndi kuruka cyane ndi kuruka ndi kurya ikintu nkaruka icyo ni cyose nkaruka cyasinze ko bimeze kabisa yes ati sinzi ukuntu bimeze mu by'ukuri yakamwana ni umwe mu bantu bakunda kwiberaho mu buzima bworoheje abantu basanzwe bakuza abantu usanzwe tubana nawe cyane kenshi gashoboka mu bantu bibera mu buzima bwa ufite bwo kwinjuyinga ubuzima bwo kwizerana ndetsenda cyane sinzi niyo mpamvu nahoze nganiye n'abantu benshi kwaza tuganira ndi kubabwira ati yakamwana ameze gutya rerenge bakambwira ati buriya rero dushobora no gusanga ari n'ibintu yanyweye cyase baramurogiye no mu mayoga n'iki buriya marozi ntahana ataba ni ibintu biba bisa nkaho bitoroshye ubona ko watangiye no kunanuka rwose buryo uri kugenda ukamuka biragaragara ko atari ibintu bimeze neza mu isi ishize nibwo nahoze ngaragaza video nibwo nandi kukumasa ara kamasaje ndimo ndagukorera ariko bisa nkaho bikomeje kugera gutebusha kumeje kwanga uheruka kunywa inzoga ryari ku buryo wenda uvuga ati shobora kuba nararogiye mu mayoga ubwabo wumva ari amarozi wumva ari iki njyewe ndi ukeka ko wenda byaba ari uburozi kuko ukuntu ngiye ndi kuruka no gukora ntabwo wavuga ngo ni uru rubavu gusa kuko uru rubavu rwo rwari rwatangiye no koroha ariko n'ukuntu ndi kuruka ndi kubona rwose sinzi kabisa uko bimeze ndi gukeka ko byaba ari uburozi kuko
njinyura hantu henshi kandi nge nta kintu narya igicyo mbonye cyose haba mu kigage haba mu bushera haba mu rwagwa kandi none ubusangira n'abantu batandukanye bo bakobwa reka mbita bakobwa ko reka ndi kuri inshonde ke kubita indaya zawe ahubwo none mbita bakobwa ubusangira nabo benshi bagiye batandukanye ntushobora no kumenya ngo warozwe na ntushobora kumenya ngo byagenze gute Njye nyura hantu henshi rwose n'ubundi ndindwa n'Imana gusa kandi njye nta kintu wampa ngo nsubize inyuma icyumaye cyose ndarya rwose nta kintu nasubumwa rero kukumenya n'uwo muntu waba yaramvangiye niba baranamvangiye nubwo nabizi ntabwo namenya uwo ari we rwose nyura ahantu henshi hatandukanye urumva ko nabyo ntubintu bihagazeho ubushize twaduheruka kuganira ubushize urubavu rwa rumeze nabi uhumeka ukababara tukumasa ukababara ubu rubavu rumeze rute urubavu byari biri koroha byari biri koroha kubera ko aragapomadi karamfashije ariko ibibindi rero ntabwo nzi byari byo kabisa ko ndi kuruka cyane nta kintu ndi gushyira icyo ari cyo cyose ndi guhita ngarura ndi guhita nyigarura nagerageje kunywa n'amata wapi kubaramo ngo amata ngarutse mu burozi kuko bigeze kundoga kera muri Kongo nyiri umusirikare yego wa mata y'inshyushyu akamwa ku kanya mita mbugarura rwose uburozi ndaburukana nabubona nabubona naburutse narutse ikintu cy'umukara kimeze nk'igitagangurirwa amata y'inshyushyu niyo yanyijije ariko rero ibi ngibi ibyo nanyweye n'inshyushyu reka da urumva ko ni ibintu bisa nkaho bigize gute bisa nkaho bifite bitoroshye cyane niba ugeze aho unywa n'amata ukagira gute umva ko uri gukorora cyane iyi nkorora yawe yo yaje ryari inkorora yo ishobora kuba yaratewe n'uyu mugeri bankubise w'urubavu kuko urubavu rwaratonekaye bisa n'ibigera no mu gatuza uranero byaturutse kuri kuko uyu mugeri bankubise w'urubavu ariko urumva ko nabwo bitangiye gutandukana byari urubavu gusa none bigezeho naho mu mubiri wiyumva nabi naho utangira kurya ukaruka naho ugira gutukaruka ngira ngo murabona ko niyaka mwana mu by'ukuri ararwaye ararembye meze nabi sinzi wenda abantu bari buze kuza ku kuba bagira icyo bumva ko twamufasha mu by'ukuri turi buze kuza gutangamo nimero yiwe hagati nimero yiwe iri ku murongo rwose ushobora kuba mwamuhamagaraho mu buryo bw'uko wenda mwamufasha mu buryo butandukanye akabareba ukuntu yavuzwa niba yanajyanwa no mu baganga bano baganga basanzwe wenda akaba yarutswa cyangwa se akaba yagira ukundi kuntu ukundi bigenda sinzi ngo byaza kuza kugenda gute ese ubundi yaka hari umuntu wo mu muryango wabyibuze waba ari bwamenye ko warwaye namurabimenye mfite petit frere gusa utuye hano ku Gisozi ariko njyewe ikintu njyewe mbona cyanamfasha najya mu nkambi kuko njye ndi impunzi iyo uri impunzi mu nkambi tuvurirwa ubuntu HCR baguha na transfere ukajya na CHK HCR akaba ariyo yishyura byose kuko twebwe na nta mituweli tugira tuvurwa nk'impunzi for free transfer ariho hose bayiguha yaba na CHK yaba n'i Kanombe bayiguhereza ahubwo icyamfusha njyewe ni uko najya mu nkambi aka transfer ahubwo njyewe ikintu kinyobera nk'umuntu w'impunzi agize n'ubisobanukiwe yabamagara akansobanurira yego umuntu w'impunzi utari mu nkambi uri hanze y'inkambi iyo arwaye bigenda bite akarwarira hanze nk'uku byagenze biba bisaba ko mva hano nkajya mu nkambi cyangwa se hari ukundi kuntu byagenda umuntu akivuza n'ubundi ari hanze ariko ukavurwa nk'impunzi
nje nico kibazo mfite yagize n'umuntu wenda uri bubone ikintu kiganiro ya ya duhamugara kadusobanurira ko umuntu w'imunzi uri hanze y'inkambi ariko abarirwa mu nkambi yabigenza gute kugira ngo avurwe atiri wasubira mu nkambi ngo njye kwivuriza mu nkambi icyo kibazo nabazaga na umuntu wabisobanukiwe nk'abantu bashitere babizi kugira ngo natsobanurire ndebe ukuntu nakwivuza nasubiye mu nkambi ati wenda yagira gute yabisobanurira. Yes, nibyo ndo ndavuga ati nibuze kuza nimero kugira gute kuyandikaho kugira ngo wenda abantu bagire gute babashe kuba bagira ukuntu bagufasha mu buryo bugize gute bugiye butandukanye, kandi izera ko yaka mwana wacu agomba kugira gute agomba kumera neza agakira kanye agashinga agashinga akaba ari umuntu umeze neza, sibyo yaka? Kongera ugasubira ka kamurara abantu bakunyaka kubona kongera ukabashimisha ukabasetsa bikanjya bikaryoha bikamera neza. Oya byose ni Imana kubera Imana ndakira kandi nanacomotse nacomoka nk'abandi bose nabirenze ngacomoka nanjye nkasanga ba Jay Polo hari rusoro none se hari bitwaye iki se ko abandi bari yose yaka turacyagukeneye havi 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 nta muntu wakwifuza ku witaba Imana havi turacyagukeneye pe muracyanye nese ba Jay Polo bo nabo mwari mu kibakene twari tukibakene ariko Imana yabakunze cyane kuturusha. None se nge nkozwe mu byuma ntabwo nzacomoka n'ubwondo rw'umunsi narusimbuka ariko isani sana nacomoka. Ese yaka ugiye muri mu bihe birwa urwaye nko kubyuza ujye usenga uvuga aterekanye iragize Imana inacomoka nzagane mu nzira y'ijuru gusenga nta munsi nasenga Imana yanjye niyo narwaye ntabwo nshobora kubyuka ngo mfate ka burimbo ngende niragije Imana. Yo disi ni byiza cyane kwiragiza Imana kubera ko Imana niyo idushoboza ibi byose. Yese reka dusoze ikiganiro cyacu kugira ngo nawe mbashe kujya mu kazi kanjye nuko nimvuze gutya ndanivuze tereka nce kuri yakamwana mbashe kumenya ngo yakamwana bimeze bite, kandi izera neza ko Imana iruze kuza kudufasha yakamwana kamera neza kandi akabasha kuyakira neza. Iyi ngiyi ni Kigali Magazine ibiganiro byacu nakagaruka nimero yakamwana yakongera usubiremo nimero yawe 0789910034 0789910034 ibaruyeho gasore Pacifique ariko numva ko ndashyira no ku kigano kugira ngo byose bashe kugira gute kugenda neza cyane kabisa. Niya kamwana ararwaye mukomeze mu musenyi muri inkunga z'amasenshi bashe kuba yakira mere neza. Nge nitwa T-Bless none ni Kigali Magazine. Ciao ciao kuri ko twari tuzi ko uburyo wari wibereye wari wamuha ibitemberera aho ugeze bari ukarya ugeze banywa ukanywa nta kintu cyo kuvuga ngo bateka ntuteka ntugira gute ubundi uburwaye ubungubu uburwaye ubayeho gute uri kubasha kurya gute kubasha kunywa gute icyo gikoma ko nta murwazo nafite wagitekereza ubuzima bwawe ubayemo mu buzima bw'ubungubu bwo kumva byerekeranye n'imirire kugakoma abaturanyi kabisa. Kandi buriya umuntu aragufasha rimwe kabiri ntago yagufasha rimwe ntiyagufasha kabiri igihe agera akirambirirwa ukabona nta ejo nibaje gusura uyu munsi areba uko uramutse ukabona ntabwo akomeje aroza kabiri kobe yala aje akunda kabiri yabo ndumwa nawe se yarabuga umwana w'umuntu aramurandirwa ku bitaro rw'umwana yibyari cyari umuvandimwe ndetse umuntu wawe ngaho ngo ukora umuturanyi gusa nawe nuko njye nigirira amaraso akundwa abantu banyikundira ninde se wabo waza gukurwaza n'uwo mufite icyo mupfana mufitanye relasiyo arakurambirwa nkanswe umuntu w'umuturanyi gusa ngo uko mutura ntabwo biba byoroshye n'Imana gusa njye ndi kubw'amasengesho nta kintu ahubwo icyo nabasaba ni udashoboye kugira icyo
aminunga y'amasengesho basa masabe bya mirenge fasha biraca muzihenzira ubwo ndavuga kuri za nshuti zawe za diaspora cyane cyane kukunzwe n'abantu benshi cyane bibera hanze benshi umunyewe wankirira aho ya nimero yangi ku kiganiro wende wanyoherereza no kutudorare nka rero ko nari cyo twamfasha urugwaye ndi w'amadorare makumyabiri wangu bitewe mirongo itanu ariko ndashaka hari umuntu rwose w'umudiaspora wanyoherereje amadorari ijana mu minsi yashize ugasanga kuri telefone ariko basi mushimire wari umuntu aguha amafaranga angana kuri ibihumbi ijana byose ntumenye uwo ari we ngo namushimire ubundi azihangana mpamagare cyangwa amenyeshe ko ari we wayambaye mushimire rwose kuko yanayambaye ndi mu bibazo ari amafaranga yaranamfashe nari ndwaye n'ubundi yaramfashije cyane umuntu azambabariye aguhamagare nibwire mushimire kabisa
kwinjira ukamusora mu bamworoshe ari we ugiye gukurikira ubwo ugiye gukurikira ku mfungwa gukurikiraho ayese na ntabwo yabaga yapfuye babinsobanuriye inyuma babaga bamuteye ikinya noneho agasohoka bamworoshe ibintu by'umweru abona asa n'uwarangiye kabisa ndavuga rero ntabwo ari njye ugiye gukurikira ku rupfu ndasohoka nyine ndi kubwira ashisere buriya twebwe tuvurwa ku buntu n'impunzi ahubwo njyewe uburyo navuze nasubiye warigeze umubwira byose urwaye kizaba imana izaba ari igira uko byigenze urumva ko rero bari buze kuza no kudufasha uburyo nda bakugiramo inama bakubwira ati yakamwana agerageza rero ko yivuza inkuru yawe ko numva ari nyinshi kandi ubwo uko ukuri gukora na kuri kuribwa no mu rubavu uko ndi gukora urubavu none urubavu bakubise ndi gukora rwose rukeguka ndi se yakaba abantu bari kuvuga ngo warakubiswe wakubiswe byagenze gute ubundi urwo rubavu barukubise byagenze gute dusobanuye twakomeje guhera mu rujije turi kumva ngo warakubiswe ntabwo tuzi ngo byagenze gute njye ni umuntu wankubise umugeri twari turi ahantu mu kabari ankubita umugeri w'urubavu nari nanasinze sinamenye uwo ari we ndataha natangiye kubyumva hashize nk'ejo ubwo natangiye kubyumva abantu biba grave kabisa urabona iyo ukubiswe wasinze imvune ntabwo uyumva uyumva nk'ejo inzoga zigushize ko byagenze kabisa nkubitiye kantu karembure turi kugenda tugana ku musozi kugira ngo nanjye mbashe kuba nakwisura mu kazi kanjye nari nyuze ahantu yakamwana ari ndavuga ati reka mbanze munyureho mbanze ndebe ukuntu ameze kugira ngo mbe nabona kuba najya mu kandi kazi kandi kanjye gasanzwe k'inkuru njye gushaka izindi nkuru zindi ariko ibintu niyakamuha mugomba kujya mumenya ubuzima bwe bwa buri munsi umunsi ku munsi mumenye ubuzima bwe ukuntu bumeze n'icyo wakwisabira abakunzi bawe n'icyo wakwisabira abantu bakunda ibiganiro bakunda sitori zawe bakunda kubona buri munsi abantu bashobora no kuba banabona iyi nkuru wenda akagira ngo ni puranke cyangwa se akagira ngo sisurwaye akavuga ati ni bimwe byabo gira ubutumwa ubanza kubahereza kuko urarwaye urarembye biragaragara nurangiza ugire n'icyo wakwisabira abantu icyo nakwisabira abantu bose bavandimwe inshuti nukureba ukuntu kabisa mwana ubana umuntu wese yarwana uko yifite ntabwo nakubwira ngo n'ibi n'ibi ariko kurwaza umuntu kurwara gikomanga